Kuri Byikorere TV ndabashimira ko mwakoze subscribe. Nawe niba utarakora subscribe wakanda subscribe kugira ngo tujye turushaho kubona muri video zacu za buri munsi. Uyu munsi ngiye kwereka ukuntu ushobora kuba waka-uploadinga video kuri channel wahaweho access. Igihe uba uri user kuri channel runaka wemereye kwa uploadingaho video. Rero uyu munsi ngiye kwereka ukuntu ushobora kuba waya-uploadingaho inshuro ya mbere kuko bikunda kugorana ukuntu. Ni ikintu cyoroshye cyane, ni ibintu byoroshye buri wese yabasha gukora. Kuko iyo wamaze guhabwa access kuri channel, ikintu kita kiba tujye kuri YouTube, uza hano kuri profile hano handitse, hano haba hari agafoto kawe ugakikaho. Iyo uje hano hari agafoto ukanda hano, ubundi ukanda kuri no username na name yawe. Urabona ko hano hejuru hari amazina yanjye, hano hasi hari indi channel nahaweho access yo kuba naka-uploadingaho video, naka-editingaho n'ibiki byose. Rero iyi ngiyi niyo nshaka ku-uploadingaho, urugero nka video yanjye ya mbere, uhita uza ugakirikaho hano, ugakirika kuri no channel yindi, hano profile yakaba ari iza hariya hejuru. Iyo ijeho uhita uza hano hasi ugakanda kuri ino buto ya plus, no buto ya plus, ugasa nk'ugiye kwadingaho video. Rero urako hariho create short, upload video, go live together, create njye nshaka uploadinga video. Iyo umaze ku-uploadinga video uhita ugahitamo video ushaka ku-uploadinga, like kanshiramo nk'iyi ngiyi, then ngakanda next. Ngakanda next hejuru, narangiza gukanda next katazanga, ngira ngo urabona ko channel ngiye ku-uploadingaho ni iyi ngiyi. Rero ni ibintu nshaka ko tugeraho. Urabona ko video yanjye itajya kuri no channel ya hano. Bivuze ngo rero ubu buryo nibwo bukoreshwa kugira ngo umuntu ya-uploadinge video kuri channel yahaweho access. Kora subscribe, like, share na comment kugira ngo turusheho kumeza kujya tubona mu video yacu ya buri munsi. Murakoze.